dukurikiye nizere ko mukomeje kugubwa neza. Tugiye ku mwanya w'ikiganiro nyirizina nk'uko twari twabibararikiye. Tugiye kureba umunsi mukuru cyangwa se umunsi mpuzamahanga w'abagore n'abakobwa muri siyanse. Ni umunsi wizihizwa tariki ya 11 ukwezi kwa kabiri buri mwaka. Ni umunsi mpuzamahanga wizihizwa ku nshuro ya gatandatu, wizihijwe ku munsi w'ejo. Ubu rero muri iki kiganiro ngende Celestin Habishoboka mu kanya gato ndaza kwakira abatumirwa turi kumwe, bakaba ari abo mu rugaga rw'abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU. Tukaba rero tugiye gufatanya kureba byinshi bitandukanye ku bijyanye n'uyu munsi ufite insanganyamatsiko igaragaza uruhare rw'umugore n'umukobwa, uburyo baza ku isonga mu kurwanya COVID-19 n'icyorezo cya coronavirus kimaze kwibasira ibice bitandukanye by'isi, ibihugu bitandukanye n'u Rwanda rurimo. Iki kiganiro kandi muraza kudukurikira ku mbuga zitandukanye za RNMU. Hari kuri Instagram ni RNMU 2019, aho muradukurikira. Muraza kudukurikira kandi kuri Twitter @RNMU1. Muraza kudukurikira kandi kuri YouTube, muraza kujya kuri RNMU naho mudukurikire, ndetse no kuri Facebook naho muradukurikira. Ubwo ni Rwanda Nurses ugasiga akanya, hanyuma Midwives Union, ubundi naho ukadukurikira. Website nayo turahari cyangwa se turahabaye, ni kuri wa@rnmu.rawa, aho naho tukaza kubana namwe muri iki kiganiro. Aho kandi muza no kuba mwahamagara cyangwa se ibindi bisobanuro byinshi bitandukanye mwakenera kubona kuri bijyanye n'iki kiganiro, mushobora guhamagara mukoresheje telefone ikurikira ko guteranya 250 716000415, ndetse no kuri email ni info@rnmu.rawa, aho hose tukabana. Reka rero nakire abatumirwa batandukanye turi kumwe muri iki kiganiro, bagiye no kudufasha kureba nyirizina kuri uyu munsi mpuzamahanga, uyu munsi w'abagore ndetse n'abakobwa muri siyanse cyangwa se mu bijyanye n'ubumenyi. Umugore rero n'umukobwa turareba by'umwihariko uburyo bagomba kuza ku isonga no kurwanya iki cyorezo cya COVID-19. Reka mbere hagati tubahe ikaze muri iki kiganiro, hanyuma mutangire mwibwira abadukurikiye. Murakoze Celestin. Je nitwa Bisanukuri Vergiste, abandi ndi commissioner ushinzwe ubushakashatsi n'amahugurwa muri union y'abaforomo n'ababyazi mu Rwanda cyangwa se sendika. Murakoze cyane. Reka tujye iruhande rwawe. Murakoze, nitwa Ingabire Mireye, nkaba ndi umuyobozi uhagarariye abanyeshuri biga ubuforomo n'ububyaza mu Rwanda, ariko by'umwihariko nkaba ndi na ambassador wa RNMU. Urakoze cyane. Ngaba rero abo tugiye kubana muri iki kiganiro kimara iminota 30 muri kano kanya, nk'uko nabwo mudukurikira ku mbuga zitandukanye za RNMU, hose tukaganira kuri byinshi bitandukanye birebana cyangwa se bijyanye n'uyu munsi mpuzamahanga wabaye ku munsi w'ejo, umunsi wahariwe umugore n'umukobwa ariko mu bijyanye na siyansi cyangwa se mu by'ubumenyi. Mbere y'uko twinjira mu kiganiro nyirizina, ushobora kwibaza ngo RNMU cyangwa se urugaga rw'abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda, ushobora kuba twumvise bwa mbere. Ubwo mugiye kudufasha babanza basobanukirwa RNMU by'umwihariko, ariko tunarebe ku ishami mushinzwe cyangwa se ku burezi mufite mu nshingano by'umwihariko. Murakoze. RNMU ubundi ni amagambo ari mu Cyongereza bivuga Rwanda Nurses and Midwives Union, rukaba ari urugaga rw'abaforomo n'ababyaza. Ni urugaga nk'uko bivugwa, rukaba rushinzwe kureberera abanyamwuga ibibazo bagira, kubateza imbere n'ibindi. Tukaba rero tumaze hafi imyaka 8 ubu ngubu dufite ubushobozi bwose bwo kubasha gukora mu Rwanda nk'uko twabihawe muri n'inzego zibishinzwe. Ubwo rero yenda tugiye muri byo dukora, cyane cyane harimo ubuvugizi, harimo guteza imbere umwuga wacu mu rwego rw'uburezi, urwego rw'ubushakashatsi, no kureba ko imibereho myiza y'abanyamwuga bacu bagenda batera imbere mu kazi kabo. Tugiye rero kuri bijyanye n'uburezi. Uburezi n'amahugurwa ni ikintu kinini mu mwuga ubuforomokazi n'ababyaza. Nk'indi myuga yose y'ubuzima, ni ngombwa ko kwihugura bihoraho
niyo mpamvu ari igice kinini cyane gifata nka 90% by'imirimo dukora hano mu rugaga rwacu. Rero dufite abanyamuryango ubu barenga 9,000 barimo ababyaza, harimo abaforomokazi n'ababyaza, ubwo harimo mu baforomo harimo ingero zose izo bita specialties zo muri uduce tugiye dutandukanye tw'abaforomo n'abaforomokazi, hakabamo rero n'ababyaza. Abo bose tukaba tubafite mu gihugu cyose. Tukaba rero turi organisation ifite ubushobozi cyangwa se ifite n'uburenganzira ku rwego rw'igihugu bwo gutanga amahugurwa y'umwuga aribyo bita CPD, Continuous Professional Development. Ni ukuvuga ngo ni amahugurwa ahabwa abakozi bari mu kazi. Tukaba dufite na certificat yo kugira gute yo gutanga ayo ma certificat, ayo ma CPDs. Iyo umuntu agiye ku icyo bita renew of license, ni ukuvuga ngo kugira ngo bamuhindure lisansi yemerewe gukora, itangwa niyo bita nursing council. Ni ukuvuga ngo niyo yemerera abanyamwuga gukora. Kugira ngo wongere uhindurirwe wemerewe gukorwa nuko uba ukeneye izo CPD. Twe rero natwe turazitanga ku banyamuryango bacu kugira ngo babashe gukomeza guhangana no gutera imbere mu byo bakora, no gukomeza gutanga ubuvuzi buhamye ku banyarwanda, no kugira ngo dukomeze duteze imbere ubuzima bwiza bw'abanyarwanda muri rusange. Ndumva rero muri make ariko nguko dukora mu bijyanye n'urugaga muri rusange, ariko noneho no muri mu myigishirize no mu bijyanye no guhugura. Murakoze cyane. Reka tujye kwa Mireille. Ni ambasada nk'uko bivuze, cyangwa se no kuba hagarariye abandi biga ibijyanye n'ubuforomo n'ubuforomokazi muri kaminuza, birumvikana ko n'izitandukanye. Ariko hano umuntu ashobora kwibaza, urabahagarariye mubihuza gute no kwiga, mubarizwa muri RNN gute kugira ngo ube ambasada, nabwo kugira ngo dukurikiye bazamenye ngo uwo turi kumwe koko bihuriye he na RNN? Murakoze cyane. Association y'abanyeshuri biga ububyaza n'ubuforomo mu Rwanda ifite aho ihuriye cyane na RNN, kuko RNN irimo abamaze kuba abakozi cyangwa abashoje kwiga ibijyanye n'uwo mwuga w'ubuforomo ndetse n'ububyaza. Aho duhuriye rero, icya mbere ni bakuru bacu, nicyo cya mbere. Ikindi, uburyo dukorana, badutera inkunga mu buryo butandukanye, mu buryo bujyanye n'amafaranga cyangwa bijyanye n'ibitekerezo, kudufasha mu buryo butandukanye, ubuvugizi. Rero RNN turakorana umunsi ku wundi, kuko baraduforma, baraduhugura. Hari amahugurwa bajya bategura natwe tukayitabira, hari kudusobanurira urushije ibijyanye na nursing, hari gusponsoriza ibikorwa dufite nk'abanyeshuri. Niba twateguye kujya mu baturage gupima, kwigisha abaturage, aho hose naho turafatanya. By'umwihariko kandi hari igikorwa twigeze gufatanya kandi tuteganya n'ubundi gufatanyamo, kijyanye no kurona umwuga wacu turimo. Abana bakiri bato bakeneye kumenya, ni nacyo wenda turi bugarukeho, kigendanye n'abagore muri siyansi. Bakeneye kumenya ese nursing ni iki, midwifery ni iki, cyangwa mu Kinyarwanda ububyaza ni iki, ubuforomo ni iki. Bakeneye kubimenya, bagategurwa bakiri bato kugira ngo babizemo. Ni ibikorwa tugiye dutegura byo kujya gusura abana bari mu mashuri yisumbuye kugira ngo tubasobanurire ibijyanye n'umwuga. Ibyo tubifatanya na RNN, ubwo ni mu buryo butandukanye tugenda dufatanya nabo. Tubihuza rero n'amasomo, kuko iyo utari umunyeshuri ntiwemererwa kuza muri association cyangwa muri iryo huriro ry'abanyeshuri biga ubuforomo ndetse n'ububyaza. Iyo umaze kuva ushoje kaminuza, noneho wakirwa muri RNN nk'umunyamuryango wa RNN, kuko uwavuye mu ishuri uje kuba umukozi. Nubwo buryo navuga dukorana nabo. Okay, murakoze cyane. Reka noneho twinjire ku munsi mpuzamahanga nyirizina, bari ku munsi w'ejo. Ni umunsi mukuru w'abagore n'abakobwa muri siyanse cyangwa se mu bijyanye n'ubumenyi. Felicite, reka twite tukunyarukiraho tubwire muri make, uyu munsi umaze imyaka 6 wizihizwa. Ku munsi w'ejo twawizihizaga ku nshuro 6, ni ku rwego rw'isi. Tubwire uko uyu munsi waje, ibikorwa birimo bikorwa, none tuzi kwita tunabihuza n'ubu none turi muri COVID-19 cyangwa se icyorezo cya COVID-19, aho tuza no kureba uburyo
umugore n'umukobwa bagomba no kuza ku isonga mu kurwanya iki cyorezo tubihuje n'uyu munsi mpuzamahanga. Urakoze cyane. Na mbere ko ninjira cyane ku munsi nyirizina, navuga ubundi ni ukubera iki nursing cyangwa midwifery bayita siyansi, kuko ubundi kera iyo ugiye mu mateka yayo usanga nibwo twazijya no mu Rwanda honyine usanga ari abantu bafataga amahugurwa y'igihe gitoya, amezi 6, amezi angahe, bagahita bakomeza bagakora bameze nk'aho ari abasista. Ariko uko iminsi yagiye ishira niko icyo gihe nursing bayibaraga nka art. Ubu rero kubera ko umuforomokazi cyangwa se umuforomo cyangwa umubyaza ni umuntu uba ugomba kumenya fonction uko umuntu akora. Ese niba umuntu arwaye iyi ndwara runaka, iyi ndwara yamufashe ite, yatangiye iki, niki cyayiteye, kugira ngo abashe no kumenya kumuvura, ari mumuvure ahereye kuki, uko yamaze kumenya uko indwara yose yamufashe. Uko rero niko profession ya nursing cyangwa se y'ubuforomo n'ababyaza niko yagiye ikura na n'ubu igikura, kuko kera wasangaga abantu bafata amahugurwa make, ariko ubu hari abaprofesa, abantu bafite nivo zihanitse cyane muri uwo mwuga. Niko rero n'umwuga wagiye utera imbere, uva muri art ugenda ugana muri science. Kubera ibyo byose, niba umuforomo agiye gutanga umuti runaka, bagomba kumenya uyu muti ngiye guha uyu murwayi uramufasha iki, uraza gukora mu mubiri ute, uzaba elimine gute. Ibyo byose bagomba kubimenya, niyo mpamvu byagiye bizamuka ikaba siyansi. Rero umwuga w'ubuforomo n'ababyaza usanga 85% iyo urebye mu gipimo cy'isi, hagati ya 85 na 90% ni igitsina gore. Kuba ari igitsina gore rero bihita bikwereka n'uruhare bafite runini cyane mu buzima bw'isi. Ubundi bavuga ko umwuga w'ubuforomo n'ababyaza ariyo mu cyongereza bavuga ngo backbone y'umwuga w'ubuvuzi. Badahari n'abaturage ku isi 90% abavurirwa mu biturage ahantu henshi muri community bavurwa n'abaforomo n'ababyaza. Iyo nashaka kubanza kukwereka cyane cyane uko abadamu bitabiriye umwuga w'ubuforomo n'ababyaza ku isi. Ariko noneho uyu munsi wa siyanse waje ute, kugira ngo bawite umunsi mpuzamahanga wa siyansi cyangwa se w'ubumenyi cyangwa wa siyansi ku bari n'abategarugori, nuko wasangaga umubare munini w'abadamu batinya kujya kwiga amasiyansi. Ugasanga mu mibare, mu mafizike, mu biki, nibyo byamye muri medicine, ibihugu byinshi usanga abantu biga ubuganga abenshi ari abagabo. Rero uyu munsi umaze kuza, habaye conference, inama yabaye mu 2015, bahita bashyiraho umwanzuro ko icyo kintu bateza imbere n'abadamu muri za gahunda zose zo guteza imbere abari n'abategarugori zigenda zibaho, nabo bagenda bagira gute ko bahabwa amahirwe yo gukora siyansi. Rero ntabwo domaine y'ubuvuzi nayo yasigaye. Nk'iyo urebye mu bihugu bitandukanye byahise bishyiraho na za universite zishyiraho izo porogaramu zo gushyiraho amagranti atuma abadamu babasha gukora ama research n'ibindi biri ku ruhande gusa rw'abadamu, kugira ngo nabo babashe kugira gute kuba promotinga mu kubasha gukora research. Hano rero mu Rwanda ubona natwe izo porogaramu zirahari. Muba hano muri ANM dufite porogaramu y'abari n'abategarugori ijyanye no kubimpawaringa mu bijyanye na research na leadership. Ni cohort dufite zigera kuri tugeze ku ya 3, haje imyaka 4 tubitangije, kandi bigenda bibaha izindi mbaraga, kuko bituma abo twagiye duhaye mahugurwa ari intensif bijyanye ku butegetsi, ajyanye n'ubushakashatsi, ubona ko harimo hagenda havamo abayobozi mu nzego zigiye zitandukanye. Noneho bigatuma n'abari n'abategarugori bagenda batinyuka. Ubu dufite abari mu nteko b'abaforomo n'ababyaza, abaforomokazi, kubera iki cya kintu cyo kugenda kumva agomba gutinyuka, nawe agomba kujya mu nzego zose. Ntabwo rero kwita umuforomokazi, umuforomo cyangwa umubyaza bivuga ko ukora gusa kwa muganga, uba ugomba no gukora mu nzego zindi zitandukanye, inzego z'ubuyobozi bw'ibanze, inzego zirebana n'abaturage, inzego zirebana n'iki.
baba bafite scope nini bashobora gukoramo, ntabwo gusa bivuga ko aricara imbere y'umurwayi ibyo byonyine, abashobora no gukora n'ibindi igihe atakoze n'aka kazi. Ndumva rero muri make ari uko uwo munsi waje bakawushyiraho ku rwego rw'isi. Urakoze cyane. Uyu munsi umaze kuba bwongeye kwa Mireille, nk'uko amaze kubisobanura birumvikana ko ubu muri hafi 85% abagore cyangwa se abakobwa babarizwamo. Mwatinyutse gute? Ubundi siyansi nk'uko yarabivuze tuzi ko abagore abakobwa bakunda gutinya ibintu by'amasiyansi, kugira ngo mwebwe mu byitabire none mugeje ku ijanisha ringana gutyo. N'umunsi mpuzamahanga ni izo nama zabaye zabakanguye, ubu murimo muranakora iki kugira ngo mutazasubira inyuma? Murakoze cyane. By'umwihariko ubwo ndavuga ku ruhande rw'abaforomo n'ababyaza, kuko nibo tubana nabo umunsi ku wundi, ni nawo mwuga turimo. Ubundi wenda umuntu agiye gato ku mateka y'uburyo ubuforomo bwaje. Ubuforomo bwaje ubundi bunakorwa n'abagore n'igitsina gore, abantu bihaye Imana b'abagore. Ibyo ngibyo bigenda bitera imbere cyane ko nk'ubu hari ubushakashatsi bwagiye bukorwa mu myaka yashize bwagaragazaga ko mu bihugu byinshi cyane cyane i Burayi no muri Amerika wasangaga 90% rirenga ari abagore gusa bari, ugasanga abagabo barimo ni bake. Rero icya mbere navuga gituma mu buforomo n'ububyaza hagaragaramo abagore benshi ni amateka y'uburyo ubuforomo bwaje ku isi yose. Ikindi nkeka ko kijyanye n'uburyo umwuga umeze. Umwuga w'ubuforomo ni umwuga usaba kuba hafi y'abarwayi cyane, ni umwuga usaba kwitanga, impuhwe. Uburyo byonyine uteye bituma abagore bawisangamo cyane kuruta abagabo, nubwo bigenda bihinduka n'abagabo tumaze kubakira benshi. Ariko ubwo icya mbere ni uko umwuga wo ubwawo uko uteye n'amateka yawo ko wagiye uwawuzanye wazanywe n'umugore gutyo gutyo. Ariko by'umwihariko mvuze wenda siyanse muri rusange, uburyo dusa nk'abatinyutse amateka yacu ko ari cyangwa ahahise hacu, tuzi neza ko igitsina gore mu Rwanda mu myaka yahise ntabwo babonaga amahirwe yo kujya mu ishuri nk'abagabo. B'imirimo yabo yari yo mu rugo, hari inshingano bafite zo mu rugo bikagaruka. Igihugu rero cyaduhaye umwanya, cyaratuzamuye cyane, natwe twumva tudakwiye gusigara inyuma. Niyo mpamvu abakobwa aho bari barahagurutse, bashyizeho umwete. Abagore twaratinyutse cyane. Mpamya neza ko bituruka cyane kuko igihugu cyatuzamuye kikaduteza imbere, atari no kuvuga gusa ngo siyansi, gushyira imbere umugore mu kwiga, gushyiraho uburyo bwinshi bwo kubapromotinga, amakompetisiyo, amascholarships amwe yihariye ku bagore. Ibyo biri mu byadukanguye, bituma dukwiye kumva ko ako gaciro duhawe n'igihugu, ako gaciro duhawe n'isi tudakwiye kugatesha agaciro. Ikindi ni ya gender equality tubona, ayo mahirwe twagiye tubona tutahabwaga, tukayabona, tukanganya amahirwe cyangwa tukanganya uburenganzira n'abagabo. Ibyo byaratuzamuye no kumva ko natwe dushoboye, tugashaka kugira ngo ibi turimo bigaragare hanze, biri mu bintu byatuzamuye. Ariko gifite umwanya nanone tutubwira ko mu buforomokazi, ububyaza, akazi ka buri munsi no kuba murimo mubyiga, hari abantu bamwe bajya banabitinya muri iki gihe turi mu bihe bitoroshye bya COVID-19. Umuntu akavuga ngo umuganga ajya kuba umuforomokazi ni kubyaza, ndahura n'umurwayi wa COVID, ndagira gute nshobora kugira ibyago byinshi byo kwandura. Muri iki gihe none turi mu bihe bya COVID, nta bantu bari gucika intege, barimo murabyitwaramo gute, muhanganye gute n'iki cyorezo, by'umwihariko nk'abanyeshuri muri kwiga uyu mwuga? Murakoze cyane. Rero buriya iyo dutangiye mu wa mbere turategurwa cyane bihagije, kuko iki cyorezo niba nabyita ni nka, hari uburyo twiga. Iyo uri kwiga ugategura uti wenda bishobora kuzabaho hakaza icyorezo runaka, hari uburyo bune bwo kwitegura icyorezo cyangwa ikiza. Iki cyorezo nabwo ni ubwoko bw'ikiza. Hari n'isomo duhabwa rijyanye no kwitegura ikiza. Ese ikiza mbere y'uko kiza ukitegura gute? Iyo kije ubyifatamo ute kukirwanya, kuzakira noneho icyo kiza? Rero abaforomo n'ababyaza dutegurwa tukiri mu ishuri, guhera kuva mu wa mbere. Kandi ikindi twigishwa ko
nk'uko yabivuze turi nk'urutirigongo rw'ubuzima, mu cyongereza backbone ya health system. Kuba rero ntabwo dutinya, kuko dutegurwa, nasinga uko iteye utegurwa ukiri mu wa mbere, ukabwirwa ibyo ugiye guhangana nabyo. Mpamya neza ko ibyo ngibyo ari byo bikiduhagaritse, bitumye twumva ko dukunze umwuga. Rero wenda tumaze n'igihe turi mu mastage, reka bari ko mbyita, ntabwo higeze hagaragara gutinya ngo dutinye gukora, oya, ahubwo twese twari dufite umuhate wo kujya gukora, ariko tukibuka ko tugomba kwirinda, kuko iyo bakwigisha n'uburyo wirinda. Rero nta kibazo cyabayeho guhungabana ngo abanyeshuri batinye kwiga, batinye kujya mu bitaro gukora, ahubwo kuko bahuguwe bakiri mu myaka ya mbere, turagenda ukamenya uko ukwiye kwirinda, ariko ukamenya ko ari wowe umusanzu wawe ari ukeneye kugira ngo wa murwayi abashe gukira, kandi kugira ngo n'utarwaye ubashe kumurinda icyo cyorezo. Urakoze cyane Verigiste, dukurikije ibyo biragarutseho nk'umunyeshuri muri kaminuza, nka ambasaderi wa RNMU, ndetse akaba anahagarariye bagenzi be, ushinzwe uburezi by'umwihariko muri RNMU, ukaba kandi ugaruka ku mahugurwa. Ibi byose mu buhe buryo bijya bitubwiye mu bitanga cyangwa se babona babanza gutegurwa, ariko umugore n'umukobwa birashoboka ko bashobora kuza ku isonga mu kurwanya iki cyorezo cya COVID-19, by'umwihariko abakora muri uyu mwuga, mu buhe buryo, ku buryo batagira ubwoba? Uvuze neza. nk'uko twabibonye ko n'ubundi umubare waba ari wo munini, n'ubundi ni nabo ba mbere, n'ubundi baba bari ku ruhembe rwo kurwanya iki cyorezo. Iyo urebye kugira ngo urwanye icyorezo, kenshi nk'uko yabivugaga, habamo kwitegura. Icyorezo cyamaze kumenyekana ko ari cyo, ariko niba cyahageze haba iki planning, gutegura, turacyifata mu dute. Urebye ibibazo byakunze kubaho bwa mbere ni ibibazo bijyanye n'ibikoresho byari bidahagije. Urebye ku isi hose, abantu n'ibihugu bikize, urebye ibyo ikigo gishinzwe ubuzima ku isi cyavugaga, OMS cyangwa WHO, cyagiye kigaragaza amaraporo ko abaforomokazi n'abandi bakoze kwa muganga bagiye bagira ibibazo byo kubura ibikoresho byo kwirinda kubera umubare munini w'abarwayi. Noneho na infrastructure, ibitaro bikaba bikeya n'iki byose. Aho hose rero kubera umuforomo cyangwa umuforomokazi cyangwa n'umubyaza nibo bamara n'igihe kinini n'umurwayi, kuko umurwayi akinjira mu bitaro kurinda igihe azaviramo, amasaha hafi ya yose aba ari kumwe n'umuforomokazi n'umubyaza. Icyo gihe rero kinini cyagiye gituma kibe expose cyane, ku buryo n'umubare waba ari wo munini wagiye ugaragara w'abantu banduye iki cyorezo cya coronavirus. Hari n'ibihugu bimwe byagiye bigaragaza amastatistike y'abaforomo n'abaforomokazi ko aribo bagiye banitaba Imana cyane. Ariko ugiye n'ubwo abaforomokazi ari benshi, ab'igitsina gore nabo mvuga ari benshi, imibare igaragara muri icyo bita fatality rate, nuko uko uyu burwayi bwica, ikigero corona yagiye yica abaforomo n'abaforomokazi kiri ku badamu kiri hasi kurusha abagabo. Ni ukuvuga ngo abagabo nubwo atari benshi, ariko nabo bapfuye ari benshi. Icyo nacyo ni iyindi fact twanaje kubona mu literature agiye atandukana. Rero abaforomokazi n'abaforomo badufashije cyane mu gushyiraho amaprotokolo. Protokolo ni ukuvuga ibintu bigenderwaho mu bwirinzi, mu mivurire n'ibindi. N'ibi ngibi byo kuba inkingo ziri gusohoka ziri kugira gute, bagiye kugira uruhare runini mu gukingira abantu, bagiye kugira uruhare runini mu gusobanurira abaturage batandukanye ku isi hose. Na umubare munini w'abazakora ibyo ngibyo ni abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza. Hari ibihugu bimwe rero byagiye binifashisha abo bita interns, abastageri, nk'aba bari kwiga, nk'abageze mu mwaka wa nyuma, twizeye ko bashobora gufasha. Ibihugu bimwe hari ibihugu bifite abaforomo n'abaforomokazi bake cyane, n'ubu natwe n'igihugu cyacu kirimo, ariko iyo urebye ku isi hose bafite gap y'abaforomo n'abaforomokazi bagera kuri miliyoni 20. Iyo urebye umubare ukenewe kugira ngo nibura habe ukubasha kugira gute gutanga ubuvuzi bw'ihame ku baforomo n'abaforomokazi n'ababyaza, ubariye ku baturage isi ifite. Rero ubwo buke bwabo, ariko babashije kugira gute kubasha guparticipa mu gushyiraho amapolitike cyangwa se
amapolitiki agenderwaho mu kurinda, kuko abaforomokazi nabo bari abenshi bamaze kugera mu nzego zifata ibyemezo ku isi za OMS n'ahandi barimo. Mu bitaro naho bagiye babasha kugira gute kuba mu ma equipe abasha gushyiraho ingamba zihamye. N'iwacu mu Rwanda ibyo byarabaye, mu ngamba zishyiraho uburyo bwo kwirinda. Abaforomokazi cyane cyane bagiye bagaragaza cyane ubunararibonye mu gushyiraho izo ngamba zihamye zo kwirinda icyo cyorezo. Si n'ibyo gusa, n'ubushakashatsi barimo kubukora, tunahamagarira cyane kugira ngo natwe abaforomokazi bacu hano mu Rwanda bo kwitinya bahaguruke bakore ubushakashatsi, bashyireho amaprotocole, bakore plans zibasha gufasha abanyarwanda muri rusange n'abakozi bakorana. Murakoze cyane. Tubibutsa ko turimo dusatira umusozo mu kiganiro cyacu kigaragaza mu munsi cyangwa se kibanza ku munsi mpuzamahanga w'abagore n'abakobwa muri siyanse. Ni umunsi wizihijwe cyangwa se ku munsi w'ejo tariki ya 11 y'ukwezi kwa kabiri cyangwa se kwa Gashyantare uyu mwaka 2021, ni ku nshuro ya 6 wizihijwe ku rwego rw'isi. Insanganyamatsiko iragira iti umugore n'umukobwa ku isonga mu kurwanya COVID-19. Mu kanya gato turagenda dusatira umusozo, ariko mbibutsa ko mukomeza nyine kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye. Kuri Instagram ni RNMU 2019, aho muradukurikira. Kuri Twitter kandi muradukurikira, naho ni @RNMU rimwe, naho YouTube ni RNMU, ndetse na Facebook muradukurikira kuri Rwanda Nurses, ugashyiraho ugasiga kanya Midwives, ukandika Union, ubundi aho naho tukabana. Website yacu kandi nayo naho muradukurikira ni wa@rnmu.rawa, kimwe nuko mushobora kuduhamagara kuri telefone ku bindi bitandukanye bisobanura cyangwa se andi makuru mushaka kumenya. Akamenyetso ko guteranya 250 78 16 ariko kandi no kuri email naho mwatugana cyangwa se nyuzaho ubutumwa ni info@rnmu.rw. aho ngaho naho tukaba twasanga ibitekerezo namwe. Umwanya dufite ikiganiro uragenda ugana ku musozo. Reka mbere kwa Mire, hanyuma dusoza dukurikije iyi nsanganyamatsiko y'uyu mwaka, dukurikije umunsi mpuzamahanga w'abagore n'abakobwa muri siyanse, dukurikije byinshi tumaze kuganira, intumbero yanyu cyangwa icyerekezo murabona ari ikihe? Bizatangwaho umusaruro nk'abagara abanyeshuri, nka ambasaderi wa RNMU, hanyuma bagire n'ubutumwa butugeza ku bari badukurikiye. Murakoze cyane. Intumbero yacu ni iyo gukomeza kujya imbere, twitabira amasomo ajyanye na siyanse, tekinoloji ndetse n'imibare, cyane ko igihugu cyacu gikeneye abagore. Abagore barakenewe kugira ngo nabo bakore ubushakashatsi, nabo binjire muri siyanse, binjire mu ikoranabuhanga, binjire mu mibare, nabo bafata ibyemezo bikomeye cyangwa bakore n'ubushakashatsi. Turabizi Abafaransa n'abajya bavuga ngo siyanse évolue, la science évolue. Rero icyo dukeneye ni uko natwe dukeneye, hari inkunga dusabwa, hari icyo dusabwa kugira ngo tuboneke muri iyo siyanse. Icyo nakangurira rero abanyeshuri ari abakiri bato batarafata ibyemezo, kuko murabizi ko kugira ngo winjire muri siyanse hari iyo twiga ugeze mu mashuri yisumbuye muri ibyo twita A-level, uhitamo ibyo ushaka kuziga, imibare, fizike, computer. Ntibahagurukire kwiga siyanse, kuko siyanse, igihugu, isi muri rusange ikeneye siyanse, isi muri rusange ikeneye ubushakashatsi buhoraho, isi muri rusange ikeneye guhanga udushya, kandi bakaduhangira muri siyanse, bakaduhangira mu ikoranabuhanga. Rero abanyeshuri bose turabakangurira kwinjira muri siyanse, by'umwihariko turabakangurira kwinjira mu buforomo ndetse n'ububyaza, kuko nibo bafatiye runini isi, nibo bafatiye runini ubuzima bw'isi. Kandi gusa turasaba nanone, turasaba inzego zibishinzwe, turasaba RNMU, turasaba Mineduc, turasaba Minisiteri y'Urubyiruko, kugira ngo igihugu cyacu kizamure uburyo gikoramo ubushakashatsi, kuko haracyari gap nini, by'umwihariko ku bagore. Nubwo tuyirimo nibyo, ariko hari urwego tutarageraho. Twizihije uyu munsi ku nshuro ya 6, igihe kiracyari gito, ariko turacyafite urugendo rwo kugenda.
inzego zibishinzwe zihagurukire cyane ubushakashatsi, abagore bakora ubushakashatsi, abaforoma bakora ubushakashatsi n'ababyaza, kuko tuzi neza ko isi gutera imbere kwayo ni ubushakashatsi. Iki cyorezo cyaraje, impamvu cyagaragaye n'ubushakashatsi bwakozwe, bakabona ko ari icyorezo gishya. Urukingo rubonetse ni ubushakashatsi bwakozwe. Muri Europe ndetse n'ahandi hari abagore bagiye bagaragara mu bagize uruhare mu gukora izi nkingo, gukora ubushakashatsi bijyanye n'izi nkingo. Nkeka ko bariya ni ibyitegererezo twebwe tubonye nk'abakobwa n'igitsina gore. Rero turasaba kugira ngo inzego zacu z'igihugu nazo ziduhe imbaraga, zishyireho uburyo, ubwo ni funds, ni ubumenyi, kugira ngo dukangukire gukora ibijyanye n'ubushakashatsi. Yego, murakoze. Murakoze cyane. Biretse dusoza, namwe muratubwira hari ikintu yasorejeho kijyanye n'ahantu hakiri icyuho, aho yavuze ko hari gap. Icyo cyuho ubwo nagira ngo muri make tubwire dusoze, tugira n'ubutumwa utanga bwihereye dusoze. Ni izihe mbogamizi nk'amwe muba mu burezi, muba muri ibyo bikorwa by'ubushakashatsi, hari uburyo agaragaje, mwebwe muhura n'izihe mbogamizi, n'iki mubona cyakorwa, hanyuma icyerekezo cy'ejo hazaza cyo gihagaze gute? Urakoze. Urebye na mu mwuga wacu na ubuforoma n'ababyaza, ni umwuga navuga uri dynamique, cyangwa se ni umwuga wundi uba ugomba gutera imbere uko umunsi ku wundi. Niba turi kuvura malariya uyu munsi, ejo yenda siko tuyivura. Urumva rero ibyo byose bisaba iki? Ko abantu bagenda baba update. Icyo ntabwo imbogamizi rero dukunda guhura nazo yenda nko mu rwego rwacu haranemuye, nuko usanga ibigo by'ubuzima ntago birafata izo responsibility 100% ngo zumve ko zifite icyo kintu, inshingano za 100% zo guha amahugurwa abakozi bazo. Amahugurwa menshi yego harakeneye ingengo y'imari, harakeneye iki, ariko hari n'andi mahugurwa ashobora gutangwa mu bigo imbere hadakeneye izindi ngengo z'imari zihambaye ashobora gutangwa. Ubwo rero yenda naye kuza no kubisorezaho ko nk'icyo ngewe nagiramo inama cyangwa se nka recommendation natanga, nuko ibigo byose by'ubuzima, tudategereje za minisiteri runaka, tudategereje izindi nzego, ibigo bigomba kumva ko bifite inshingano 100% zo guhugura abakozi babyo, mbere y'uko yenda haza n'ibindi bigo bibunganira, nk'ibigo ibyo ngibyo biri ku rwego rwo hejuru, za ONG cyangwa se n'izindi. Ariko nibura bakabanza kugira ibigo bikagira ownership, bikumva ko ari byo bifite 100% guhugura abakozi babyo mu bushobozi buke bafite, ariko bakabigiramo ubushake. Ikindi nuko nahamagarira ubushakashatsi bwa kenshi, twumva ko ubushakashatsi ari ikintu gihenze. Nicyo kintu cyaje mu myumvire yacu. Ushobora no gukora ubushakashatsi butoya butagize gute, ariko muri wowe tukagira muri twebwe tugatangira kugira ikintu kimeze nk'umuco wo gukora ubushakashatsi. Kuko ndatekereza ko n'ibihugu iyo urebye ntabwo ibihugu byose byateye imbere ariko byakoze ubushakashatsi, byabonye amafaranga ahanitse, byabonye iki. N'izi covid, izi nkingo ziri gusohoka, ntabwo umuntu yinjiraga muri laboratoire ariko bamuhaye amafaranga. Yinjiragamo kubera ko ahubwo afite cya gitekerezo cyo kubanza kugira ngo azagira icyo atanga nawe nk'umusanzu. Ndahamagarira rero abari n'abategarugori b'abaforomokazi, babyaza, cyangwa se n'abandi bo mu zindi domaine zose, mu yindi myuga, abandi dukorana kwa muganga, ndabahamagarira ko bahaguruka bagakomeza, ari ukongera amanivo bafite, ari ukongera gukora ubwo bushakashatsi, kuko hari urwego academic ugomba kugira ngo bashe no gukora n'ubwo bushakashatsi bukunde. Abantu bumve ko bagomba kugira gukomeza kongera ikigero cy'amashuri biga, bumve ko bagomba gukomeza kandi bakabihuza no gukora n'akazi bakora, kandi n'ubushakashatsi aho bakora hari opportunity nyinshi zo gukora ubushakashatsi. Mu byo bakora umunsi ku wundi ho honyine hashobora gutanga amadone cyangwa amadata ashobora gutanga gutuma haba improvement
muri cyangwa se kubasha kunoza umurimo muri serivisi dutanga, kuko nicyo twese tugamije. Rero nkatwe RNMU natwe tukomeza kugenda tugira inama, tugakangurira abanyamuryango bacu, abagiye bakora ubushakashatsi tukabaha opportunité zo kujya mu makonferanse kupresenta ibyo babashije kubona. Ibyo byose tugenda tubibakorera cyane kandi dufata abari n'abategarugori, ntabwo tuvuga ngo turafata abagabo gusa. So ubwo rero turakomeza twese dufatanyije no gukomeza gusensibiliza, tugakora icyo kintu, ariko noneho ibigo bikoresha bariya abakozi nibikanguke, na za kaminuza duhere kuri za kaminuza n'ibyo ubushakashatsi bukorwa kuri za kaminuza bwo gushyira mu kabati, ahubwo nabwo ubushakashatsi butanga impinduka ku buzima bw'abanyarwanda, butanga impinduka muri serivisi dutanga, butanga impinduka muri sisiteme y'imikorere yacu. Icyo gihe nitubihuza, ari abari mu kazi, ari abasohoka mu mashuri, ibyo byose bizabasha kugira gute, tuzabasha gutanga umusaruro muri serivisi zacu. Murakoze cyane. Reka mpite nanabashimira, dusoreze ahangaha. Reka nshimire cyane Ingabire Mireille, mwakoze cyane kuba mwabanye natwe muri iki kiganiro. Akaba ari ambasaderi cyangwa se ambasada wa RNMU, akaba n'ahagarariye abanyeshuri biga muri za kaminuza biga ubuforomokazi n'ububyaza. Mwakoze cyane. Reka kandi nshimire Verigiste, namwe mwakoze cyane, niwe ushinzwe ibijyanye n'uburezi muri RNMU, birumvikana bijyana n'ubushakashatsi ndetse kugenda hongera abantu ubushobozi. Namwe mwakoze cyane. Reka kandi mbonereho n'umwanya wo gushimira n'ubuyobozi bwa RNMU muri rusange bwateguye cyangwa se bwadufashe kugira ngo iki kiganiro gitungane kandi gikorwe neza. Nanashimire equipe technique cyangwa se abafashije ku buhanga bw'ibyuma, harimo Trezor ndetse na James. Namwe mwakoze cyane, nibo bamfashije kugira ngo mushobore gukurikirana iki kiganiro ku mbuga zacu zitandukanye za RNMU nk'uko nagiye bibabwira. Twarimo turebera hamwe rero umunsi mpuzamahanga cyangwa se umunsi mukuru w'abagore n'abakobwa muri siyanse. Ni umunsi wizihijwe ku nshuro ya 6, wizihijwe ku munsi w'ejo, hari tariki ya 11 y'ukwezi kwa kabiri mwaka w'2021. Insanganyamatsiko yibandaga ku ruhare rw'umugore n'umukobwa, uburyo baza ku isonga mu kurwanya icyorezo cya COVID-19. Rero nari Celestin Ntabisha Amaboko, mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza no gukomeza kurwanya icyorezo cya COVID-19.